izuba Afrika yose no ku isi yose ni uzasanga imitungo yimukanwa imitungo itimukanwa ibibanza amazu n'ibindi bijyanye nabyo ndetse n'amamodoka amamoto Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone ama password ama computer ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka ibyo byose ni kuri Didira TV Show ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kiza Real Estate